u Rwanda rwambaye Imana, rwambutse inyanja ibihumbi, ururinze konda ruranda, ururinze urwirura umwero mwimanyi, inyegamo yawe ntintayegayezwa, irebera iherezo mu itangiriro, iyaduhaye ikaduheta, itaranto tukayigenza, sinambira kibirera niyubahirwe muri iki cyanya. Twakumvaga mu mateka tukagutekereza nk'utaha kure, aho utahiye muri tugatura ukatuvura umwaka twatewe na wa mwaka. Turaha muri nzi tugushima uyu mwaka ndetse n'indi gihumbi yahashise hacu, cyane iyo dukebutse mu myaka 30 ishize u Rwanda ari igihugunda, nta byera nta gasambu gasa, nta cyizere, imitima ya benshi yararwaye umwijima. None Mana dore aho ugeze utwatsa, ineza yawe ibonwa bukeye, bwakwira ikagwira, maze n'amahanga akatumenya. Tukica icyara tugushima, babaca mu bacu bagacinya n'akadiho, tuti niwe wabaye mukura buhoro u Rwanda n'urwawe ubu rwambaye Imana. Twambuye injamba dufite ijambo, duhamya ko wirirwa ukanaharara, ntihanakurambira ugana aho ushaka, nushaka uhahama bagushaka bahagusange. Ikizibakanwa twatewe cyaratsiritswe twumva icyanga, wa musare washyize ku isonga ntiyaririmba harabarira, twarafatanyije ubahaziri heza niho duhagaze Mana. Turacyagushima nabo bose bamugaragiye, akaba kidutwaye uko ubishaka, burya umuyobozi mwiza ni wowe umugena. Iyo mfura nkunda cyane yijya inama, naryo nishimwe nkugomba Mana, kuko u Rwanda rwambaye Imana, nge nabivuga nkanabisubira. Uru Rwanda rufite ishyano amashyi, ishyirwe ejuru urayakomewe, wowe n'umwana wawe watwihaye ngo atwiyoborere, maze twabamwitoreye tukicinya icyara tuti vrema. Tujya gutora dusize duteretse, tugataha kubw'umutekano dutarama mu gihe abandi baba bataruka. Waciye iteka ko ntatera bwoba i Rwanda, ayo waduhaye afite gitereka, ntazabogo kuhora utugoboka. Na cyago ngo ni mabaga ndetse n'ibindi kigenzi cyabyo, Mana waradushoboze turagihashya Nyagasani. Nirya stade urora idashirirora ndetse n'ibindi bikorwa muri rusange, ni ikimenyetso cy'ibihambaye uzaduhejo. Nyiribihe wowe urebera mu gihe kandi ukabaha iteka, ukomeze ube mu hazaza hacu nk'uko wabaye mu hashize. Uwiteka yadukoreye ibikomeye, natwe turishima mu muririmbira ishimwe, mwabakunzi bemwe muvuga izina rye ryera. Uri Imana isohoza amasezerano, warangiza uti nzagendana nawe ahataringaniye mparinganize. Ibyo yarabikoze, turi ubuhamya bugenda. Iti nuca mu mazi ntazagutembana, nuca mu muriro waka ntacyo uzagutwara, udutwaye udutwikira turakwemera pa. Amahirwe wahaye umwana w'umukobwa, nanjye nkaba mpagaze imbere nta mpagarara, n'impamo yose jyewe navuga ko uru Rwanda rwambaye Imana. Uhoraho u Rwanda warubereye Imana, narwo rukubera urugo rwaguka, maze amashuri nyogokuru atize nzayanyanyagira nasoze. Ubu se njyewe hari icyo mbaye, n'impamo yose u Rwanda rwambaye Imana. Uru Rwanda rukeye ku kigero nk'iki, ruzagukeza kugeza kera, wowe uhera ku bikenewe ugakenura. Nyamara kandi icyanga cy'iterambere turagihorana, ukomeze uhire imirimo y'amaboko yacu, iyi mishinga uyibera umushorera, uri Imana twikomejeho. Ariko si ubundi Mana, wananirwa kubaka iwawe ariho utaha, watuma duterwa se ukabona ibyawe bisenywa. Igisubizo cyawe Mana ndakizi, nidutuze ntiwabyemera. Njya numva bavuga ngo uhagarikiwe n'ingwara avoma, nkibaza twe duhagarikiwe nawe Mana, ubwo nyine twe turavomesha. Kandi biranagaragara rwose aya mahoro duha turenzaho n'abandi tukayabaha, nako n'abandi bakubwira. Nta mpaka muyobozi mwiza ajya imbere, turakurikira, tegeka turabikomeza, vuga dutume biba. Mana nziza uri umuremyi twikomejeho, njyewe nkuziritse ku mutima wanjye, maze uru Rwanda rwizerwe, rwisungwe, rwiganwe, rwigire, rwigenge, rwishime, rwambare, ruberwe nk'uko bikwiye, rutinywe cyane igisumba rukundwe. Murakagira Imana.